أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نكويركوا ahantu kure gose aho amaso ye ashobora kugera ari urumuri n'impumuro nziza yo mwijo, kubera ko ikibazo gikomeye nyamukuru kibazwa umuntu amaze kugitsinda mu mvura. Naho uhakanye Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa ukagira uburyarya, iyo wamubaje ngo uravuga iki kuri uriya muntu, akavuga ngo ntabyo nzi, ntabyo nzi, la adri, ntabyo nzi, navugaga ibyo abandi bavuga. Ntabwo wigeze umenya intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nta nubwo ushobora kuzayimenya rero wamaze kugera mu nda y'isi, ntibishoboka. Kabone nubwo waba uyizi kubera uburyarya, uvuga kubera uburyarya ngo nzi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uburyarya kandi nta cyazanywe n'intumwa y'Imana kikuranga, idini n'intumwa y'Imana yazanye utayihagazeho, nanone bizakugora kugira ngo uzavuge ngo ndahamya ko ari intumwa y'Imana n'umugaragu wayo, bizakugora. Ariko niba koko warushimangiye mu buzima bwawe ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ari intumwa, Imana izagufasha, ibyo uzabishimangira ku isi kandi no mu buzima bw'impera Imana izabigushoboza. Ibibazo rero ko uzashobora kubitsinda na kuzashobora nawe kubona ibyiza, uko uzakomeza kubinanirwa no kuzakomeza guhura n'ibibazo nawe. Hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam igaragaza ko iyi umma mu by'ukuri ihura n'ibibazo, izahura n'ibibazo cyangwa sihura n'ibibazo mu mva zayo. Intumwa y'Imana yavuze iti: inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha falawla alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhab al-qabr alladhi asma' minhu. Ati yo bitaza kuba ari ugutinya ko mwazareka kujya muhambana, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iyo bitaza gutinya kugira ngo abantu ntibajye bahamba bagenzi babo, nari gusaba Allah akabumvisha ibihano byo mumva nk'ibyo ndimo kumva ubu ngubu. Intumwa y'Imana ihita yerekera kubasanyanya ndababwira iti: ta'awadhu billahi min adhab al-qabr, mwikinge kwa Nyagasani azabarinda ibihano by'imva. Abasanyanya ngo bati: na'udhu billahi min adhab al-qabr. Intumwa y'Imana iti: ta'awadhu billahi min adhab an-nar, mwikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala azabarinda ibihano by'umuriro. Bati: kwikinze kwa Allah subhanahu wa ta'ala azaturinda ibihano by'umuriro. Intumwa y'Imana iti: ta'awadhu billahi min al-fitani ma dhahara minha wa ma batan, mwikinge kwa Allah azabarinde fitina, ibigeragezo, ibigaragara n'ibitagaragara. Hanyuma mwikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala azabarinde ibigeragezo bya Dajjal. Ibi byose nibikwereka ko mumva mu by'ukuri harimo ibibazo, dushingiye kuri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mumva harimo ibibazo, abantu barabazwa kandi abantu bakanahamwa. N'ikindi kigaragaza cyakwereka ibihano byo mumva ni hadithi yaturutse kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Aravuga ati: marra nabi sallallahu alayhi wa sallam bi qabrayn, intumwa y'Imana yanyuze, marra nabi sallallahu alayhi wa sallam ala qabrayn, intumwa y'Imana yanyuze ku mva ebyiri. Faqala, iravuga iti: innahuma la yu'adhabani, izi kaburi cyangwa se izi mva uko ari ebyiri zirimo zirahanwa. Wa ma yu'adhabani fi kabir, kandi mu by'ukuri ntabwo zirimo guhanwa kubera icyaha kinahambaye cyane, ntabwo ari ibyaha byaha tuvuga indengakamere. Irangije iravuga iti: ni ukuri zirimo zirahanwa, kandi ibyo zihanirwa ni ibi. Amma ahaduhuma, umwe muri aba bantu bagize izi mva uko ari ebyiri, fakana la yastaturu min al-bawl, ntabwo yajyaga yitaza inkari igihe agiye mu bwiherero, ntabwo yashoboraga kwitaza inkari. Uriya ni umwanda abantu bashobora kubona kuciriritse ariko ufite inkurikizi zitari nziza. Umwanda w'inkari ku kugwa ku mubiri bizaba impamvu yo guhanwa k'umuntu mu mva, kandi mu by'ukuri hari n'ibikorwa byinshi azaba yarakoze ahanirwa izo nkari. Noneho nizigwa ku mwambaro we ashobora no guhanirwa n'ibindi bikorwa bizaba bitaratunganye kubera gukora ibyo bikorwa yambaye imyambaro irimo uwo mwanda. Ibyo byose nikikwereka ko umuyisilamu agomba kuba ari menge, ntabwo ari ku byaha ndengakamere gusa cyangwa se ku myitwarire ikaze cyane, ahubwo n'ibintu biciriritse nk'ibi ngibi, yewe no mu bwiherero, ibyo mu bwiherero. Babandi rero bakereza kujya mu bwiherero ngo kugeza igihe yumva igihe cyo kwiherera kigeze, bikaba impamvu yo kuba imyanda yakumanuka ku mubiri, atari ukubera impamvu nk'abafite indwara zikomeye bariya, abafite impamvu Imana subhanahu wa ta'ala yo kuri bo nta kibazo, kubera ko abafite impamvu birumvikana, nturi umurwayi, indwara yarakurenze, ni kubyumva gusa, ni kubishaka.
cyangwa se uragiye ubikoze nk'uko ubishaka ziragutarukira mpaka zikagutarukira ku maguru n'agatuza na hehe n'ikibazo gikomeye cyane abantu bagomba kumenya ibintu bakabyitwara ko impamvu imwe muri izi mva yari irimo guhanwa z'ikindi ni inkari naho izindi indi mpamvu amal akhar fakana yasa baina nas bin namima undi nawa undi winjajwa wagendaga bunza amagambo hagati y'abantu agambiriye kubateranya cyangwa se kwacumuriro hagati y'abantu abantu nkaba ngaba kabone nubwo ufite ibikorwa bingana bite uzamenye kutazakiranuka n'ibihano by'umuntu uzu ubwenge rero yagombye kwitwararika ibi bintu akabigendera kure kugira ngo mu byukuri atazahura n'ingorane zimukomereye ejo amaze gutabaruka icyo twavuga rero ku bihano by'umuntu byo kuko ibyo turimo kuvuga kubijyana n'ingorane umuntu ahura nazo mbere y'uko nyina nahambwa kuko izo ngorane zitangirana no kuvibwamo umutima nkuko twabyumvise hanyuma izo ngorane zikagenda nanone nyuma y'uko vibwamo umutima bamaze kumushyingura ibi bihano byo mumva turimo kuvuga byo niyo myizerere yacu twebwe nk'abayisilamu ufite imyizerere ya Ahlusunna wal Jamaa ni ukuvuga ko ibihano byo mumva ari ikintu kiriho kubera ko cyavuzwe n'intumwa y'Imana Muhammad SAW muri hadithi z'impamo zidashidikanywaho kandi ibi bihano bigera ku A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim